umugabo yateye igiko uburiri. Umugabo yarose yapfuye, abwira Imana ngo imubabarire asubire ku isi. Imana iti oya. Nawe ati mbabarira basi nsubireyo, niyo naba ndiyo ndi nkuko nta kibazo. Imana iramwemera asubirayo. Ageze ku isi abaza Imana ati ntere igi? Imana iti yego. Atera igi yumva ntako bisa. Arongera ati ntere irindi se? Imana iti nta kibazo. Umugabo yatungwe no gukanguka asanga ubwo yateraga amagi yari arimo akora ibikomeye ku gitanda.